Njewe ndinjiye tubyigane hano kurugi imisamamagara abantu ndinjira ngeze n'imbere umugore yari yambaye ubusa uyu mubyeyi mureka Tetere Divine atuye mu kagari ka Kimisagara mu murenge wa Kimisagara ngo ahagana ku isaha y'9 nibwo yasanze umugabo we ngo ari kumwe n'undi mugore bityo ngo yabinjirana agasanga uyu mugore bari kumwe mu nzugo yambaye ubusa agahita ashyiraho igitenge uyu mubyeyi Divine arimo arasobanura uburyo ki yafashe umugabo we Njewe ndinjiye tubyigane hano kurugi imisamamagara abantu ndinjira ngeze n'imbere umugore yari yambaye ubusa akenye ari ishuka vuba vuba umugabo ahita aza nkubita ingumi iyi ni ingumi ya kabira nkubise hano ankubise ingumi na nkudandabiranye ahita asunika asunitse mpita nsohoka naka ingufu na wani mu mpereze nkinga hanyuma uyu mugabo tubanye haciyeho imyaka 15 tubyaranye gatandatu Njare sheshatu tubyaranye harimo abakobwa babiri n'abahungu bane. Mufatiye mahangaha ari gusambana n'undi mugore. Iyi nchuro twari dutandukanye yari yakarindwe ariko twari twarongeye turabana. Twari twarongeye turabana aracha icyumweru n'iminsi ibiri tubana. Uyu mugore yamuhamagaye turyamanye ejo bundi aramubwira ngo namuroze. Umugabo ahita ambwira ngo rero ngo uyu munsi ngo reka nsubiraho nabaga ngo njye kurarayo ngo nitekerezeho yaje ari kwitekerezaho nta kindi kibazo twadufitanye ariko naje kukurura amakuru menya neza yuko uyu mugore atari mu rugo rwe mvuyeyo kuko umwana wanjye niho yarari ahangaha naho umugabo yari yarakodesheje ariko yari yaramanutse yaraje kuba mu rugo noneho ubwo ngubwo arangije uyu mugabo ndaje menya makuru ko atari nyabugogo ahakorera mita nzamukana n'umuturanyi wanjye tumaze kugera ahangaha ndakomanze ariko nkomanga nihishe akinguye ahita ahagarara gutya mu muryango ngiye kwinjira ngira ngo ntabwo nemerewe kwinjira ahangaha ni njye mugore wa twasezeranye mu murenge dusezerana no mu rusengero mu kwa kabiri k'umwaka ushize ndifuza ko munzanira ubutabera kuko n'ubundi nari namureze ikirego kuri riba ya Kigali bari babizi ko nari namureze guturwa no kutita kubana abyaye rero tugera kuri riba Kimisagara aho bari bamufunze barambwira ati rero genda mwumvikane turumvikana twumvikana icyo azajya akora rero kuko yari yagarutse kandi atajya yemera ko ibi bintu abikora nanjye nk'itangazamakuru cyo gitumye mbahamagaza kugira ngo muze murebe byibuza ahantu yansereje iwabo nta muntu wabo wamvugisha ababwira ko ari njye kinani nananiranye basi nanjye mu ndenganuro izina ryanjye yararyishe yanyiciye izina ryanjye ryari rimaze kugera hejuru arangije araryica nuko bimeze ku ruhande rw'uyu mugabo we umugore we wari uri mu nzu uri gusambara n'undi mugabo nawe atangaza uburyo ki yaje kubimenya ndetse kandi ahita anasaba ko ngo bakwigumanira ibintu tumaze iminsi tubyumva ariko nta makuru afatika turabana ubu muyamenye gute wabimenye uyu mumama we arampamagaye yabikurikiranye ngira ari wamufashe arampamagara ko njye bajyaga ngo kwinywera nkajya kubona nkabona aje saa 5 nijoro twakurikirana amakuru tukamenya ko ari umugabo wa bari kumwe ariko nyine nta gihamya arafata njyewe kunyene bari bakomezanye bigendere cyane nta kundi abaturage bari baraha nabo bavuga ko iki gikorwa cyakozwe n'uyu mugabo ngo kidakwiye ngo ko kwihakana abana ndetse n'unabaha ubufasha ngo ari igikorwa kigayitse nyamara abana ari abawe nari manutse ngiye mu kazi sanga bimeze gutya nanjye mpaje nje kureba ariko ibi bintu ni urukoza soni ni no gusenyera ababyeyi bagenzi bacu n'umugabo agatisha ingano z'abana murumva ko ari ikintu gikomeye kandi kibi nabimenye nari manutse mva mu rugo iwanjye njya mu kazi ngeze hano ndahabasanga nyine iyi nkuru imeze abantu bameze gutya nanjye mpageze gutya sanga uyu mubyeyi akingiranye umugabo ngo amufatanye n'undi budamu turifuza ko nyine ibi bintu mwawe umugabo mwamuhana mukarenganura uyu mudamu n'abana be niba atagishoboye kubahiriza inshingano z'urugo rwe basi mukarenganura uyu mudamu nawe akimenyera abana be hatabayemo intambara zikomeye kuko urabona ko biteye isoni iyo umugabo afite abana bataratu n'umugore we basezeranye akajya guca umuce inyuma ntabwo yabibangamye cyane niba babaye baratandukanye umugabo yaje kwiyeranja nyine urumva kuba rero baratandukanye umugabo akaza kwiyeranja ntabwo ari ikibazo cy'umugabo ahubwo ni icy'umugore ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha uyu mugabo ndetse n'uyu mugore bari bagikingiranywe mu nzu n'uyu mugore wabafashe byatumye tutagira amahirwe yo kubavugisha
ariko tukaba tuzakomeza kugerageza kuba twabavugisha. Gusa ariko ubwo umunyamakuru wa BTN TV yavaga aha nta buyobozi na bumwe bwari bwakageza habereye ikibazo, ubwo twageragezaga kandi kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kimisagara ntabwo byigeze bidushobokera ku murongo wa telefone. Bavuga ko uyu mugabo ndetse n'uyu mugore bari bari hanze, bikekwa ko bafasha aba bombi bari gusambanira mu nzu, ngo abari bari mu nzu bakwibanira ndetse n'abari bari hanze nabo bagahita bibanira. Icyemezo nafashe abari hanze babane n'abari mu nzu bibanire. Ngendi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Nyuma yaho Minisiteri y'ibikorwa remezo itangije gahunda y'ubukangurambaga bwo gufasha abakoresha moto mu buryo butandukanye gukoresha kasike zigezweho zifite ubuziranenge bwisumbuye bitandukanye n'izari zisanzwe zihari, ubu bukangurambaga bwatangijwe tariki 27 Gicurasi 2024. Gusa ariko bamwe mu bamotari baganiriye na BTN TV bavuga ko batarasobanukirwa neza iby'izi kasike bagiye guhabwa, bakagaragaza ko hakigaragaramo imbogamizi nk'uko abamotari babitangarije BTN TV. Ikibazo dufite kuri ibyo byose bya kasike, n'izo baravuga ko ngo zitatumaga dutekereza neza, turibaza nimba izo bazazizana zituma dutekereza neza, nibyo tutazi. Icyo ni ikibazo, zizaduhinduriwe ibitekerezo mu bwonko itabagiye kuzana, nicyo urabona ngo izi ngizo zituma dutekereza neza. Ikibazo dufite izo bazazana zizadukoresha ubwonko gute? Ikibazo gihari kuko izi imyaka tuzambaye ni myinshi, ubuse nibwo wabonye ko zitatuma dutekereza neza. Ariko n'izi zituma dutekereza neza kuko dutwara abagenzi tukabageza aho bagiye, abakozi ba leta tukabatwara tugatunga ingo zacu, ni ukuri tubona dutekereza nta kibazo dufite. Ngiye ku ruhare rwanjye ukuntu mbitekereza kasike uko byagenda kose habayeho impanuka kasike zose ni zimwe, kuko ntekereza neza ko n'ubundi uri bupfe wapfa rwose. Imiryango yacu ntituratangira mituweli, amamoto yarapfuye ntitubona amafaranga yo kuyakoresha, dufite n'ibindi bibazo byinshi, nta mapantaro dufite, nta nkweto, asiransi iraduhenda, dukora buri kwezi buri mezi atatu twishyura asiransi, tugenda tuyicagaguramo ntago twabasha kwishyura asiransi ku gihe, amahotorizasiyo ibyangombwa byose biratugoye. Icyiza rero mbona niba baradutekerejeho kuduha kasike nshyashya bazana ziduhera ubuntu, kubera ko n'amafaranga yo kuzigura tutayabona. Mahuriro nta ibyo byo gutekereza neza cyangwa gutekereza nabi, nta mahuriro nabonye no kuri YouTube bavuga ngo zirakomeye, ariko nta kasike nimwe yagwa munsi y'ikamyo ngo ivemo amahoro, nta kasike nimwe yagwa hasi ngo yo kutameneka. Kasike kugira ngo ikomere ni ukuyifata neza ukayirinda kuyikubita hasi, ukayirinda kuba yajya munsi y'imodoka. Nta kasike ikomeye ku buryo yajya munsi y'ipine y'imodoka ngo ivemo itamenetse. Nibaza kuri moto cyangwa umumotari kuba barahisemo kuba baduhindurira kasike, aricyo kibazo babonye cyaba kibangamiye umumotari cyane bikancanga. Imbogamizi zirahari cyane, ahubwo twebwe twibaza igituma batuzanira kasike kandi tuzifite. Barakatura umusoro ku birahure, tugura ibirahure bizima, naho ubundi kasike nta kibazo zifite. Kasike sintekereza ko yaba ari igiye gusimbura moto, nimba kasike ari igiye kujya igenda mu muhanda, ibyo byo babitubwira tukabimenya. Bya bitegeko kuko byagenda kose ntibaziduhera ubuntu tuzazifata, ariko nawe ntabwo bazatubwira ngo tugure kasike kandi tuzifite. Ahariko abamotari bakomeza bifuza ko ngo niba bashaka guhabwa izindi kasike bazihabwa boroherejwe kugira ngo ntibibature mu gihombo. Aka kanya ngiye ku giti cyanjye icyifuzo natanga nk'abantu batekereje kuri ya kasike, ni uko buri mumotari bazazimuhera ubuntu bibaye na ngombwa ko bazitanga, kubera ko baramutse baduciye amafaranga nta mafaranga dufite. Ikintu twifuza muri rusange nk'abamotari, njyewe Rike mbana n'abamotari benshi, ubuzima bw'aka kazi dukora ndabuzi. Icyifuzo rero ngiye mbona ni uko bajya baduha izo kasike tukabaha izi dufite. Icyifuzo dufite ese nimba izi bagiye gutuma tuzikuramo tukazibika, izo bazaziduhera ubuntu. Minisitiri w'ibikorwa remezo bwana Dr. Gasore ubwo hatangizwaga ubukangurambaga yavuze ko umumotari ufite kasike isanzwe leta iri gushaka uburyo ki ikaba yamusimburiza ikamuha kasike nshya kandi igezweho, ngo nta mafaranga atanze. Ku kibazo cy'abafite izisanzwe zaguzwe amabwiriza yo gucuruza izujuje ubuziranenge ngo mu gihe ataraza, Minisitiri Dr. Gasore yavuze ko bazakomeza kuzicuruza kugeza zishyize ku isoko, ngo cyane ko izisanzwe zitazo ngera gucururizwa ku isoko ry'u Rwanda.
Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mugi wa Kigali. Nabatuye mu murenge wa Masaka mu karere ka Kicukiro mu mudugudu wa Cheru mu kagari ka Rusheshe bakomeje kugaragaza ikibazo cy'uko ngo babahaye amapoto y'amashanyarazi ndetse bakanabamanikira insinga, ariko kugeza ubu ngubu umwaka ukaburenze ngo nta muriro w'amashanyarazi babona mu mazu yabo. Ibyo bavuga ko ari kimwe mu bikomeza kugenda bibakuma mu nkokora. Ahangaha twagize amahirwe tubona amashuri aratwegereye, tubona amapoto barayashinga barayatuzanira, ariko kugeza ubu zisaha ubu nta muriro dufite, amazi ntayo, amashuri arahari ariko nta muriro urimo, abana na ukuntu babona bigira ku mamashini umuriro, mbese nta dufite ikibazo cy'umuriro, amasaro yo kogosha mbese ari igihe bakoresha imirasire imvura yaba yaguye umuntu akabura uko yogoshesha. Ba nta muriro dufite, umuriro niwo tubura, n'umuhagasima imirasire umuriro ntabwo uboneka neza, nayo izuba ritabonetse ntabwo dukora. Yana ndogosha iyo izuba ryavuye, na iyo izuba ryavuye umuriro uraboneka ariko ritavuye ubwo ntabwo ukora, dukora ari uko izuba ryabonetse gusa. Ku bijyanye n'umuriro, umuriro turawukeneye, ni ukuvuga ngo amapoto yaraje ariko ayo mapoto arahagaze gusa nta kintu kirimo, ni ukuvuga ngo naho bashize insinga zahagarukiye hafi ariko twebwe hirya no hino izo nsinga ntazo dufite. Aha kandi bakomeza bifuza ko bagakwiye guhabwa umuriro kuko byose babona bisa nk'ibyarangiye, nabo bakaba babasha kwiteza imbere ngo nk'abandi baturage bo mu duce tw'igihugu tugiye dutandukanye. Turifuza umuriro aho insinga nyine aho bagiye bazishira, nta n'umuruzi ndakeka nyine insinga zimwe bazije ku kagari, yego baze kuzimanika, si ntabwo tubizi natwe. Umunyamakuru wa BTN TV yagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Masaka gusa ntibyadukundira, mu gihe aba baturage bo bavuga ko kuba nta muriro babona mu gace batuyemo ari bimwe mu bikomeza kugenda bibadindiza, ndetse n'abana ku mashuri iyo bavuyeyo batabona uburyo ki basubira mu masomo babize, akaba ariho bahera basaba Leta kuba yabibuka nabo ikaba yabaha umuriro. Ngende Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mugi wa Kigali.